Yes, ndagusuje cyane wowe uhisemo gukurikira Manuka TV show, ariko cyane cyane uhisemo kumva ubutumwa bwiza bw'Imana, uhisemo kumva ijambo ry'Imana. Aho uri hose Imana iguha umugisha kandi ikomeze ikurinde, ikomeze igukorere ibyo wifuza mu buzima bwawe bwose, haba umuryango wawe, inshuti zawe n'abavandimwe bawe. Uyu munsi mbazaniye ijambo ryiza cyane, wa mugani no kuva mu byiza tujya mu bindi. Iby'Imana bihora ari byiza buri munsi, bihora ari byiza buri munsi. Biba byiza rero nawe iyo ubisogongyeho, biba byiza nawe iyo uteze amatwi ukabyumva. Ndashaka ko twiga icyanditswe kivuga ngo ni iki dukwiriye gukorera Imana, ni iki dukwiriye gukorera Imana. Abantu benshi ntabwo tuzi ikintu dukwiriye gukorera Imana, ariko kirahari. Ushobora kuba utakizi ariko kirahari. Mbere yo kwitondera amategeko yayo hari ibindi usabwa, hari ibindi ubanza gukoresha umubiri wawe kugira ngo Imana igire ite ikubone ko ikwishimiye. Twese cyangwa dufite umubiri, umuntu agira umubiri, nta muntu udafite umubiri nyine, umuntu wese arafite umubiri. Ariko imbere y'Imana hari igihe dukoresha imibiri yacu nabi, hari igihe dukoresha intoki zacu nabi, hari igihe dukoresha amatwi yacu nabi, hari igihe dukoresha amaso yacu nabi, hari igihe dukoresha ururimi rwacu nabi, hari igihe dufata ingendo zigana ahantu habi, hari igihe dutekereza ibintu bibi ndetse bikanarenga tugakora ibintu bibi. Ibyo rero nibyo nshaka ko nkwigisha uyu munsi, nibyo nshaka ko twiga, tukareba ko twabigabanya, tukareba yuko nibura imbere y'Imana, nibura buri munsi tuzajya tugira icyo duhindura. Njye niyemeje kuzajya mbazanira ijambo ry'Imana nibura rimara iminota 10, nibura rimara iminota 10, kugira ngo twubake abantu, kugira ngo duhindure imitekerereze, kugira ngo imbere y'Imana tugende duhinduka, dukore iby'Imana ishaka. Nibura abantu nibamara kuba benshi, tuzagenda dufata iminota 20, tugende ku minota 30, ku buryo tuzagera n'igihe tukajya twigisha ibigendanye n'Imana, twigisha ijambo ry'Imana, tubwira ubutumwa abantu mu gihe kingana n'isaha. Nahisemo gutangirana iminota 10 kugira ngo nibura umuntu uwo ari we wese ashobore kumva ubu butumwa. Niba mukwiriye igihe kirekire, muzagenda munyandikira muri comment, mukande like, mukande subscribe, ndetse mukande no muri comment mwandike ni ikihe kigufashije, ni irihe jambo rigufashije, twagakwiye gukora iki. Uru ni urusengero nshaka ko dusengeramo, bitabaye ngombwa ko uhaguruka aho uri, bitabaye ngombwa ko ufashe itike ugatega, bitabaye ngombwa yuko usiga urugo rwawe. Bibiliya, ijambo ry'Imana ratubwira ngo insengero zacu ni iyi mibiri twambaye, insengero zacu ni iyi mibiri twambaye. Bibiliya ikongera ikadusaba ngo dutume imibiri yacu himbaza Imana, apana gutuma imibiri yacu ikora ibyaha, apana gutuma imibiri yacu bayifunga muri gereza, apana gutuma imibiri yacu ikubitwa inkoni kuri polisi, apana gutuma imibiri yacu ikora ibindi bintu bibi imbere y'Imana idashaka. Imana niba ari we data wa twese, Imana niba yariyo yaremye isi n'ijuru ikaturema, birababaje mu Kristo kubona icyumweru gishize nta kintu cyiza ukoze imbere y'Imana. Birababaje kubona icyumweru gishize nta muntu ufashije, nta muntu uhaye ibyo kwambara. Ushobora kuvuga ngo wenda nawe wabonye, ushobora kumva ngo nawe ntawe wagusabye, ariko birababaje imbere y'Imana kumara icyumweru nibura nta n'ikintu ubona Imana ikwibukiraho. Birababaje mu Kristo kubona icyumweru gishize utarigeze ufata umwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Birababaje kumara icyumweru utarigeze ufata Bibiliya ngo nibura ugire ijambo ry'Imana usoma. Uyu munsi rero ndagira ngo ubwire ibintu Imana idusaba mbere yuko tugira ibindi natwe tuyisaba. Abantu benshi turashaka gusaba Imana ni ukuri. Ejo bundi nahoze mbigisha ukuntu Imana iri kumwe natwe, mbabwira ngo muhumure kuko tudatinya, Imana iri hamwe natwe, ndetse n'ibitubaho Imana irabizi. Ariko nubwo ibizi, nubwo tushaka ngo ibidukemurire, ni ukuri natwe hari Imana ibyo idusaba. Hariho ibyo idusaba kugira ngo tubanze tuyubahe, hari ibyo idusaba ngo tubanze tubiyikorere. Buriya n'ubushuti bwubakiye ku kugira umuntu mwumvikana. Iyo umuntu agusabye ikintu ukakimuha, nawe ukakimusaba akakiguha, akakubwira inama ukayumva, nawe akayikubwira nawe ukayumva, gutyo nibwo bushuti. Ubushuti ni ukumvikana neza. Ntabwo rero waba inshuti n'Imana utayumvira, ntabwo waba inshuti n'Imana nkubwira ijambo nk'iri nturyumve, ntabwo waba inshuti n'Imana nkubwira ijambo nk'iri nturyumvire ukavuga ngo niba ari ibyo kuri telefone, niba ari ibyo ngibyo ntamureba. Oya, ijambo ry'Imana rikwira hose, ijambo ry'Imana rituruka muri buri kintu cyose. Ntabwo ukwiriye kujya hehe ngo umuntu aguhagarare imbere uturutse hehe. Oya,
n'ahangaha ni ijambo ry'Imana, kuko ibyo mbabwira ni ijambo ry'Imana, ndabisoma muri Bibiliya. Tudatinze rero, ndashaka ko dusoma ijambo riri mu Baroma ibice 12 umurongo wa mbere. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo. Haleluya. Imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo. Mu by'ukuri niba uri umukristo, niba usenga, niba uri uw'irihe dini, icyangombwa ni uko twese twizera Imana. Icyangombwa icyo duharanira ni kimwe, ni ubwami bw'ijuru. Icyangombwa duharanira ni kimwe, ni ubwami bw'ijuru. Nigeze kubabwira ngo ubuzima turimo hano ku isi ni bugufi, ni ubuzima bugufi cyane. Dukwiriye kwita kubwo tuzabaho nyuma yo gupfa. Dukwiriye kwita kubwo tuzabaho nyuma yo gupfa, kubera ko nk'ubu Adamu yarapfuye, hashize imyaka myinshi cyane apfuye, ariko ubu ngubu iyo yabayeho ku isi niyo mike ugereranyije n'ubu ngubu aho ari. Kuva amaze gupfa, ubuzima arimo nibwo bwinshi buzaho burebure kugeza kuruta ubwo yabaye hatarapfa. Nibyo mpamvu nkubwira uyu mubiri turimo wigushuka, uyu mubiri turimo wikwereka ngo ibi nibyo byiza, wikwereka akangaka karyoshye uwo mwanya, kandi nyuma gasharira, ndetse kakazakubuza n'ubwami bw'ijuru. Umurongo wa mbere haravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Haleluya. Ijambo ry'Imana uraryumvishe? Nukuri, niba ufite Bibiliya yifate, yirambure dusomane, yirambure nsome nawe urimo gusoma tugendane. Ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Haleluya. Urumva yuko Bibiliya, ijambo ry'Imana riratwingingira gutanga imibiri yacu, atari ukwitangira mu byaha, atari ukuyitanga ngo ikore ibyo dushaka, atari ukuyitanga ngo irakaze Imana, atari ukuyitanga ngo idupfire ubusa. Ariko uzi kuba wambaye umubiri bikazarangira utabonye n'ubwami bw'ijuru, bikazarangira utabonye n'ubwami bw'Imana, biturutse ku kudakoresha umubiri wawe neza imbere y'Imana. Bibiliya iratubwira ngo dutange umubiri wacu kubwo gukorera Imana kandi gukwiriye, ariko kuyikorera gukwiriye. Ese gukorera Imana gukwiriye ni ukuhe? Umurongo wa kabiri, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Haleluya. Ndizera yuko wumva Ikinyarwanda. Hereza Imana icyubahiro aho wicaye cyangwa se aho uhagaze. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya. Mu by'ukuri urumva yuko Bibiliya Ikinyarwanda ndimo gusoma kirumvikana. Umurongo wa kabiri atubwiye ngo kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe. Haleluya. Nimugire mute? Nimwishushanye n'ab'iki gihe. Mu by'ukuri ibintu biragenda bihinduka, isi iragenda ihinduka, ariko biba byiza uko ihinduka uri kumwe n'Imana. Iyo ihinduka uri muri Yesu, iyo ihinduka ufite umutima utagucira urubanza, biba byiza ko imyaka igenda ishira, ibikubaho byose udahindutse imbere y'Imana. Ushobora guhinduka inyuma ku mubiri, ushobora guhinduka mu bantu, ugahindura imyitwarire, hari icyo uharanira, ariko imbere y'Imana ugahora uri wa wundi, ugahora uhagaze bwuma, ugahora wifitiye icyizere. Haleluya. Ukumva ko Imana iri kumwe nawe, kandi ukumva ko nawe uri kumwe n'Imana. Ntabyo guca Imana inyuma, ntabyo kujijisha, ntabyo kubeshya Imana, ntabyo kuvuga ngo kankoreho gakeya Imana iraza kumbabarira, ntabyo kuvuga ngo Mana ngo nta kintu nari bukore ngo ndagusaba imbabazi ngo mbabarira. Oya, Yesu yageze aho yitanga, bamutera imisumari. Kubera iki atavuze ngo Mana reka mbireke ngo uzaba utanga undi mwana? Kuki Imana itihakanye? Haleluya. Abantu benshi bagiye bitanga kubera Imana, kubera kubana n'Imana akaramata, kubera gusinya, kubera kumaramaza. Haleluya. Bagiye banga iby'isi, bagiye bakunda kutagambanira Imana, kutagambanira amahame yabo, kubwo gukurikira ubwami bw'ijuru. Haleluya. Bibiliya iratubwira ngo mubanze mushake ubwami bw'ijuru mbere yuko mushaka ikintu cyane icyo ari cyo cyose kuri iyi si. Mubanze mushake ubwami bw'ijuru. Gushaka ubwami bw'ijuru ntabwo ari ugutunga amafaranga menshi. Gushaka ubwami bw'ijuru ntabwo ari ukwiga amakaminuza ngo wambare ngo usoze. Ubwo ntabwo ari ubwami bw'ijuru. Gushaka ubwami bw'ijuru ntabwo ari ugutunga imitungo myinshi, ntabwo ari ukuba waragiye hanze, ntabwo ari ukuba uri umukire, ntabwo ari ukuba uri mwiza. Haleluya. Hereza Imana icyubahiro. Icyo nyikunda ni uko itagira abantu ku butoni. Icyo nkunda Imana ni uko Imana ireba mu mutima. Uko waba usa kose, uko waba ureshya kose, Imana ntabwo yakwima ubwami bwayo ngo nuko uteye gutya. Ntabwo izakwima ubwami bw'ijuru ngo nuko nta kazi ufite. Ntabwo Imana izakwima ubwami bw'ijuru ngo nuko wari umukene, ngo nuko utagiye hanze cyangwa se utize. Haleluya. Hereza Imana icyubahiro ni ukuri.
Haleluya. Imana yo ntabwo irobanura abantu ku butoni. Iki dusaba ni kimwe. Imana yatubwiye ngo nitwishushanye n'ab'iki gihe. Mu by'ukuri abantu b'iki gihe murabazi. Abantu muri iyi minsi barasigara bambaye ubusa. Abantu muri iyi minsi barashyira imbere amafaranga. Abantu b'iyi minsi barashyira imbere ngo ni ugutwika, ngo barashaka ababakurikira benshi, bagashyira ibintu ku mbuga nkoranyambaga bidafite umumaro, bagashyira ibintu ku mbuga nkoranyambaga ubona biteye n'isoni mu gihe abana babo bazaba baravutse. Kandi ikindi, imyaka mito irashukana, imyaka mito irashukana, akiyambura ubusa, akambara ibidakwiriye, akavuga amagambo adakwiriye, akajya mu bikorwa bidakwiriye. Ngaho sangahe ari mu bintu bidakwiriye. Uwo mwanya wakawuhaye Imana, uwo mwanya wakiherereye ukaba usoma ijambo ry'Imana, uwo mwanya wakiherereye urimo gusaba Imana imbabazi. Bibiliya itubwira ko buri munsi ucumura gakeya acumura ibyaha 7 ku munsi. None so wowe wiri gukora iki ku byo waba uri umwere imbere y'Imana? Fata umwanya wiherere, fata umwanya usaba Imana imbabazi, fata umwanya urebe mu cyumweru gishize wabeshye nde, ku cyo wamubeshye, usaba Imana imbabazi ko utazongera kubeshya, ubyandika ahantu. Buri munsi ujye ufata igihe ureba abantu wambuye nde. Haleluya. Ushobora kuba wari umeze nabi ukiguriza umuntu amadeni, ushobora kuba wari umeze nabi ukabwira umuntu ngo nyereza aya mafaranga ariko nzayagusubiza. Higura umuhigo. Bibiliya tubwira ngo guhiga umuhigo n'uwuhigura birutwa no kutawihiga. Wikambura, wigaragara imbere y'Imana ufite icyasha cyo kuba warimye mugenzi wawe amafaranga yaguhaye. Wigaragara imbere y'Imana ufite icyasha cyo kuba uhora utukana, cyo kuba uhora ugira amashyari. Haleluya. Bibiliya niyo mpamvu dusaba ngo nimwishushanye n'ab'iki gihe. Iradusaba kutishushanya n'ab'iki gihe. Ab'iki gihe murabazi, ab'iki gihe n'ubwambuzi, ab'iki gihe n'ubujura, baricana, baribana. Haleluya. Ubusambanyi buruzuye, inzoga ziraduka buri munsi zishyira abantu mu bibi, ariko bakirengagiza yuko igihe cyacu ari gitoya, bakirengagiza yuko Imana imyaka 1000 imbere y'Imana ari umunsi umwe. Haleluya. Imyaka 1000 imbere y'Imana ni umunsi umwe. Iyo Imana itubona turi mu byaha irababara cyane, irababara cyane. Ijambo ry'Imana rimbwira neza ngo impamvu Imana itazana imperuka, impamvu Imana itaraza ku isi, nibura irihanganye ngo irebe yuko duhinduka, nibura irihanganye ngo irebe yuko dukizwa, nibura irihanganye ngo irebe yuko tuyisubiraho. Haleluya. Ariko abantu muri iyi minsi bakigaragura mu byaha, nta mumaro bifite. Nimwishushanye n'ab'iki gihe, ab'iki gihe tugomba kubareka, ab'iki gihe tugomba kubavaho, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Haleluya. Zamura amaboko yawe, uhereze Imana icyubahiro, tera haleluya, tera haleluya y'imbaraga mu izina rya Yesu. Bibiliya tubwiye ngo ahubwo duhinduke rwose tugize imitima mishya. Ndi mu Baroma 12:2. Kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Haleluya. Numara kumvira ijambo, hinduka ufite umutima mushya, hinduka hari ibyo waretse, hinduka hari ibyaha wavuyeho, hinduka hari ikintu gishya wungutse. Haleluya. Igihe ndabona cyifatiranye, ariko tugenda dukomeza buri munsi. Murakoze n'ukuri abantu baba bamaye iki gihe.